ndavuga ngo nago nzaheranwa n'agahinda ahubwo nzafata Yesu wikoreye imibabaro yanjye yose hanyuma ibyo byose byambayeho mbigira impamvu yo kuyegera. Haleluya. Mugihe ari gutunganya biriya ndumva nshaka gushima Imana. Ndashima Imana ko igitubera amaso. Nariteguye mu minsi ishize menya ko turi buze hano. Nariteguye numva mfite umwete wo kuzaba ndi hano ndi kumwe nawe. Ejo mu gitondo mva mu rugo gatoya hanyuma nkora aksida moto ingwa ku kaguru ndavunika mpita mbona ko uko nagambiriraga kuza hano Satani bitamunejeje. Ndavuga ngo niba nzaba ndi gucumbagira niba nzaba nambaye silipa uko nzaba meze kose nzirirwa imbere y'Imana kugira ngo Satani babigambiriye akorwe n'isoni. Mumfashe gushima Imana yambashishije. Nongeye gushima Imana ko nabonye ishyaka Dorcas yari afite ryo gukora umurimo w'Imana. Ndavuga nti buriya Satani yagiraga ngo amubuze kuza. Hanyuma ndashima Imana ikindi ndashima Imana ibihe tumazemo iminsi. Njye nabuze umubyeyi nanjye muri Jenoside ntabwo mbitindaho ariko igihe kigeze nyine kubyakira birananira ariko Imana iza kunyomora. Haleluya. Hari ijambo riri muri Timoteyo rivuga ngo ujye wibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi. Noneho byatumye mbitekerezaho cyane. Ubundi icyunamo gikunda guhura nyine n'ibihe bya Pasika. Ariko ndavuga ngo nago nzaheranwa n'agahinda ahubwo nzafata Yesu wikoreye imibabaro yanjye yose. Hanyuma ibyo byose byambayeho mbigira impamvu yo kuyegera. Amen. Bamwe barunamye barakora ariko twebweho turemye
ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifatika ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifatika ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifatika Hallelujah. Reka turirimbane ngo erega agakiza kawe Yesu kampinduriye ubuzima Erega agakiza kawe Yesu kampinduriye ubuzima Wangize icyitegererezo cyuhiriwe hagati y'ibimbiga Bamwe barunamye barangwa Ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifatika ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifatika ntabwo nzicuza Azangezayo ngo tubane iteka ryose icyampa ngo nawe tuzabaneyo wera cyane twabacunguwe atubikiyeho yagira amatsiko nka wifuza mugenzi icyampa ngo nawe uza wambara ubwo
mahoro mu mutima yawe na Yesu mukiza wanjye atemba muruzi abisi nibayazi icyamangasa kuyahawe nawe maso yanjye ku misozi mbegutabarwa kwanjye kwavahe mubimbwire kuwiteka niho guturuka ku mana yaremye ijuru kuwiteka kuwiteka niho guturuka ku mana kwibirenge byawe biteguza ikurinda ntabwibuni kiranisinzi imana imana irinda Isirayeli yo ihora iri maso nisinzi imana irinda imana irinda Isirayeli sinzira imana niyo murinzi wawe wo kwizerwa niyo gicucu cy'iburyo bwawe gihora kumanywa kumanywa izuba ririza nijoro nijoro siteka imana nirinda ubugingo izakurinda izakurinda amajya n'amazi none none no mu bihe bigaho izakurinda izakurinda amajya n'amazi none Oh, it's a curious
ibyago byose naza kurikire umwami Yesu umwuka wawe mbone kuzaragwa kuba witeka have Ave, ave, ni muni ore, nama, nama, kujami shuru. Ave, wakomo we, ni muni ore, nama. Ni Yesu wanjye ze kumuvandimwe Imana nzima nishimwe cyane Imana nishimwe cyane Kandire roka diara bavaria giri ore ya viria maraso mumuti mawe nanezere chane kuko ya shubuye imana imani shimeja Kandire loka diara baba diagiri bohore ya viria maraso yo mumuti mawe na nezere chane kuko ya chupu imana imani shimeja Jesus
Hallelujah, be happy, good job.
Hafiu musaraba
Thank you.